Bahaye ikaze mwe mwese mukomeje kwikena ibigano bya BTN TV kwa gatatu tariki 6 Gashyantare mu mwaka 2021. Uyu ni umwanya tujye kugeza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye n'amakuru umuntu akurikira munyuze ku mbuga zacu z'inkoranyambaga ni BTN TV Rwanda kuri Facebook ndetse no kuri Twitter. Aya makuru ariho akakanya live mukaza kongera no kwikena kuri YouTube nyuma yaho. Eka dutangire n'amakuru yacu nyuma yaho inkuru twabagejeho y'abaturage bashinja mwari mu kazi witwa Suzana kubateza umutekano muke ndetse ngo n'umwanda mu mudugudu wa Ntaraga murenge wa Ntaraga. Abayobozi bakavuga ko iki kibazo bagiye kugikurikirana n'abaturage bavuga ko ikibazo batigeze bagikurikirana. Gusa Suzana we yavuze yuko hari abantu bazakumena umwanda mu isambu yiwe. Ndahiro Vince Papi inkuru n'undi ni we kidukurikirana. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa mbere 2021 nibwo abaturage batuye muri mudugudu wa Ntaraga bari badugaragarije ikibazo batewe n'umuturanyi wabo w'umwarimu kazi. Bavuga ko yafashe umurima wakawuhindura ikimoteri ari hari undi myanda ndetse ngo bakaba banabangamiwe na bino biti biteye muri uyu murima we aho bita ko ngari mu ntebe z'ibisambu. Iyo bigeze nka saa 12 nta uhita aha hantu barakwambura icyo ufite abajura bajya no muri bira biti hejuru bagahita bagatwara ibintu. Njyeweho baza no mu rugo banyuze hano mu rutoki ntabwo tucyani ku mwenda ushyira n'umwenda hanze cyangwa inkweto tugiye kuzambara mu kanyu kazibura. Dutuye muri parike irenze no kuba parike kuko parike yo ni y'igihugu n'abantu baza bakahasura. Ni muri Mondisi dutuye wadutera uburwayi nk'ubu hariho igihe cy'imvura imibu nihicumbika ku buryo abantu barwara malariya. Turasaba kurenganurwa iyi myanda bakaza bakayikura aha ngaha. Niba iki kibanza kiri mu ahantu h'imiturire yenda akaba yacyubaka ariko ntihabe insina hagati y'abantu n'imirima ngo habemo ibihuru. Urabona harimo ibivoka, harimo ibiti bitandukanye byinshi kandi niko agenda bitera byongeramo. Yabaye indiri y'abajura aratukana cyane ibyo arabikora rwose pe. Niyo yakubona uhise muri uyu murima wiwe aragutuka. Twebwe ibitutsi bye twarabihazi yadututse turabyihorera. Inzego z'ubuyobozi zari zadutangarije ko kino kibazo kigiye gukurikiranwa ndetse n'abaturage bagahumurizwa dore ko bari banagaragaje ikibazo cy'ubwiherero bwubatse hano hagati muri uyu murima nabwo bwari bubangamye. Ntabwo bikwiye kampani z'isuku zirakora ariko zikora ku muntu wabishyuye amafaranga. Uyu Suzana rero nk'uko bigaragara ko ari nawe ubwe ateza umutekano mukeya ashobora kuba ari inyuma y'ibyo bishingwa nyine biturukiwe. Ubwo rero ndakeka ko biza gukemuka muri ubwo buryo. Abaturage baravuga ko ngo bafite n'ikibazo cy'umutekano muke baterwa n'ibiti by'imbuto birimo voka, imyembe ngo bafata nk'indiri z'ibisambo. Turaza kureba icyo itegeko riteganya ubundi ibibanza bitubatse byose bigomba ibibanza byose bitubatse kandi bigenewe gutura bigomba gusubizwa umujyi wa Kigali igihe bitubatse. Ubwo rero turaza kureba icyo itegeko riteganya tubyubahirize kuko ntago hano hemeye ubuhinzi n'ibindi. Twashatse kureba ishusho y'uko iki kibazo cyaba cyarakemutse tunyarukira muri uyu mudugudu wa Ntaraga dusanga uko twabisize n'ubusanzwe niko bigihagaze ari nacyo bamwe mu baturage bavuga ko ntacyo ubuyobozi bwigeze bubikoraho ndetse ngo n'uyu mwarimu kazi akaba akomeje gutuka bamwe mu baturage bavuganye n'itangazamakuru. Nicyo cyatumye bamwe mu baturage birinda kugira icyo badutangariza kuri uyu munsi ahubwo basaba ko ngo ubuyobozi bwakagombye guhaguruka nimba uyu muturage yaba yarananiranye cyangwa se akaba ari hejuru y'amategeko bakaba babasha kubisobanurirwa. Twegereye uyu mwarimu kazi Suzana kuri iyi nshuro noneho yemera kuvugana n'itangazamakuru. Mu ijwi rye avuga ko abamena imyanda mu isambu ye ngo nawe atabazi ngo ahubwo akaba atabazi. Biriya bishingwe mwabonye mu by'ukuri naberetse ko mfite koseni ariko biriya bishingwe nanjye ntabwo ari ibyanjye. Murabona ko hari ahantu nta ruzitiro ruhari, ni ukuvuga ngo umuntu utambutse afite igifuka arakijugunyamo, umuntu utarereshye koseni araza agafata igifuka akakijugunyamo. Nigeze noneho no kuvuga nti mu bushobozi mfite reka nkora uruzitiro rw'imbaho n'imbaho n'utundi tuntu duke ni donko nkora uruzitiro
maze gukora uruzitiro kakagamba ne karimo muri bano bayobozi n'abaturage umuturage araza ararusenya amaze kurusenya ndagenda nawe ndamurega executive araza waruriho yitwa Gashadia araza ramaze ati ninde wagusenya uruzitiro ndamumubwiye ati ufite umuntu warwo donc wamushinja ngo bongere barukubakire umuntu wamushinjaga ari umukozi wo mu rugo aza kwimuka agenda ntabonye uwamushinja urwo ruzitiro bimpabusa nabo ubona ko bibangamye ibishingwe ibishingwe nange birambangamye birambangamye cyane kuko nyine nibishingwe bitabwa n'abaturage abatagiye muri kosene barahata imbwa barazizana inshango barazihata birambangamye cyane muri kubyumva birambangamye kuryo nange ngize imana ko ndatabaza nandi gutabaza kubijyanye n'ubwiherero yubatse hagati mu isambwe ndetse bukaba bwaranuzuye aho bubangamiye abahisi n'abagenzi bitoroheye n'abaturanyi nabyo yagize icyo bitangazaho uriya bwiherero sinzi namubona yuko hari abaturage bagenda banyuraho ngaha ubwo buriya bwiherero nabukoze mu buryo bwo kuvuga ngo nta toilette rusange igaragara hano hantu ndizera ko mwabonye ko inafunguye ntigi inafungwa kugira ngo ifashe abantu bafite ikibazo nyine babwifashishe mu buryo bwo gukemura ikibazo baba bafite aho kugira ngo bajye kwituma mu rutoki cyangwa se aho kugira ngo bakwize umwanda hose uko biboneye nuko nguko toilette imeze kandi n'ubundi ndateganya kuzakora iyindi iriya kuko yenda kuzura nkayisiba nateganyaga n'ubundi ko iri zuba rigomba kuva mu kwa kabiri gacukura iyindi hakwibazwa impamvu ubuyobozi bukomeza kurenza amaso kino kibazo ndetse n'abaturage bagakomeza kuvuga ko batewe umutekano muke n'iyi myanda ndetse n'ibiti bya avoka bigaragara muri iyi sambu byiswe intebe y'abajura bikakuyobera gusa turacyagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge kugira ngo budusobanure nimba muri iyi sambu haba haramaze guhindurwa ikimoteri gisimbura icyanduba cyangwa se akaba ari umwihariko w'ikimoteri cy'akarere ka Nyarugenge ubwo bazagira icyo badutangariza n'icyo bagiye gufasha aba baturage batabaza kubera uyu mutekano muke bakomeje kubuzwa n'uyu mwarimu kazi ayisambuye yigize ikimoteri ndetse n'ibiti bya avoka ngo byishamo abajura ubwo baragira icyo babitangazaho tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha BTM TV mu mudugudu wa Ntaraga mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindayiro Valence Papi komeza n'amakuru yacu mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukira umugabo w'imyaka 49 yasanzwe mu rutoki yihuje umuti ukoreshwa mu kwica uburondwe abaturanyi be bavuga ko ashobora kuba yabitewe n'uburyo umugore we ngo yamuhozaga ku nkeke ibi byabereye mu gitondo cyo byabaye mu cyo cy'ukuri wa kabiri ubwo ni ku munsi w'ejo tariki 2 Gashyantare mu mwaka 2021 mu dugudu wa Rwanyi Ntenka mu kagari ka Kibatsi mu murenge wa Rukira ni mu karere ka Ngoma umunyabanga nshingwa ikorwa mu murenge wa Rukira muvandimwe Rora yavuze ko uyu mugabo murambo we wabonwe n'abaturanyi n'abaturage hagana saa moya za mu gitondo ahantu mu rutoki yagize ati impamvu yatumye yihora ntabwo iramenyekana neza biracyakurikiranwa ariko abaturage bavuga ko yayigiranaga amakimbirane n'umugore we bikaba ari byo byamuteye gufata icyemezo kigahitse cyo kwiyahura yakomeje agira ati yari asanzwe abyuka saa kumi za mu gitondo ajya kwahira ubwatsi bw'inka yabyutse bisanzwe rero agiye kwahira bukeye abantu bari mu nzira bagenda bamusanga ahantu mu rutoki aryamiye agacupa k'umuti ukoreshwa mu kwica uburondwe bigaragara ko yabunyoye kuko wari wamuciye mu kanwa no mu mazuru gitifu umuvandimwe yakomeje avuga ko uyu mugabo yasize yanditse mu ikayi inyandiko igaragaza amakimbirane yagiranaga n'umugore we iyo nyandiko ikaba yishyikirizwa RIB kugira ngo yifashe mu iperereza yavuze ko kandi basanze muri telefoni hari ubutumwa yari yandikiye abantu basezera nk'ikimenyetso cy'uko yiyahuye yabigambiriye muvandimwe kandi yasabye abaturage kuterana ibibazo by'amakimbirane bashobora kugira mu miryango yabo ahubwo bakagana ubuyobozi kuko bubereyeho kubafasha yavuze ko uyu mugabo n'umugore we uretse abaturage bavuze ko bakundaga gushyamirana cyane bo nk'umuyobozi ngo nta kirego cyabo bari babwakire kuri ubu murambo wa nyakwigendera wajyanywe mu bitaro bya Kibungo kugira ngo ukorerwe isuzumwa mbere yo gushyingurwa dukomeza n'amakuru yacu bamwe mu baturage bo mu karere ka Musanze batuye harimo gukorwa umuhanda mu bice bitandukanye bya karere baravuga ko bahangayikishwe n'uko ikorwa ry'iyo mihanda rigenda ribasiga ku gasi ndetse no manegeka ndetse ibi byatuma ubuzima bwabo bujya no mu kaga Gaston Irembere arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye ntabwo twa turi mu manegeka ubwo niho basutse itaka ryuzura umuhanda batemye nta manegeka nibo babikoze imbere hari hatunganye
harahazanye mu bihe binyuranye bamwe mu baturage mu gice bitandukanye byo mu karere ka Musanze bakunze kugaragaza impungenge batewe no kubikorwa ry'imihanda inyuraho batuye ryagiye ribateza ibibazo birimo kubasiga ku manegeka ashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga dore ko benshi muri bo bavuga ko iyo mihanda itarakorwa nta bibazo nk'ibyo bari bafite umuhanda wo kwiye gukorwa turawishimiye uko n'iterambere ariko iyo bagiye gutema bafata ruguru ntibafata hepfo noneho ruguru abantu bahatuye nkabwo tuhatuye tuhafite amazu baracukura bakarusiga mu manegeka ngo muhanda batemye nta na manegeka nibo babikoze imbere hari hatunganye hari hazanye none ko aribo baje bagatema ahangaha navuga ngo hizanye nti hari hakomeye se abatema batema gutya rero ntabwo harakaridutse ubwo amaze kwatema bari gukora umuhanda nibwo inkwango yaje irahari tuna ako bitewe n'iki nuko ngukuru bahatemye bari gukora umuhanda ikibazo dufite nuko batema umuhanda bamara gutema ahasigaye hakururukana bakamanuka kandi twegereye imihanda tugira ubwako n'inzu zacu zizagwa aho kuko icyo kibazo twe mwakitubariza ukuntu tuzasigara tumeze ntabwo twa turi mu manegeka ubwo niho basutse itaka ryuzura dore tubonye ukuntu manutse turiho nabi pe ubwo tuvuge nkanjye kuzamuka ngakambakamba iyo ntabonye umuntu nzamura ndakambakamba kumanuka no gukuruza ikibuno reba uko hameze yamaze agiye kunsenyera inzu aho bigeze nta mwana ushobora gusohokera ahangaha none si urabona batanshyize mu manegeka uru ruhande rwa hepfo rwose guturuka iri hepfo inzu zisigaye ziri kunagana ku muhanda naho ngaha niko byagenze kuri urugo ibyo aba baturage basaba nuko inzego z'ubuyobozi zifatanyije na ba rwiyemezamirimo bahabwa amasoko yo gukora iyo mihanda bajya batekereza ku buzima bw'abaturage bugenda bushyirwa mu kaga n'ikorwa ry'iyo mihanda ngo icyaka kuvuga ni ukuvuga ngo nka leta yareba ukuntu yatugenza kuko angana n'ukuvuga ngo kuba hano ngo tumumanegeka isaha n'isaha bishobora kuza n'ubundi bikongera bikariduka n'ubundi ugasanga nta nzira agiye ubwo nka leta nawe yareba ibyakorwa ikagira ihita ikagira icyo cyakora yatugenza turasaba ko mwatubariza ababishinzwe ibikorwa remezo hano mu karere ka Musanze bakareba yuko byashoboka ko badufasha niba hari igishoboka aho bateganyije rigore bakabona ko bizagonga abaturage ibikorwa remezo bashobora kuza bakatubwira uko bizagenda kubera yuko bishobora kudushyira mu gihombo kinini kuri ibi bibazo byose bigenda bigaragazwa n'aba baturage umuyobozi w'akarere ka Musanze madame Nuwumuremyi Jeannine nawe yemeza ko hari ikorwa ry'imihanda mu bice binyuranye by'aka karere byagiye risatiraho abaturage batuye kandi batari mu mubare w'abagomba kwimurwa kubera ikorwa ry'iyo mihanda gusa uyu muyobozi arahumuriza aba baturage avuga ko aho bigaragara ko hashobora guteza ibibazo hazajya hubakwa inkuta zikomeye mu rwego rwo kuharinda ko hakwibasirwa n'ibiza koko nibyo hari aho umuhanda unyura ukabona umeze nk'uwegereye imbuga y'umuntu aho hantu rero hagomba gushyirwa urukuta rw'amabuye na sima bikomeye be kugira impungenge rero kuko ibyo bintu birateganyijwe yewe hari n'aho batangiye kubikora ariko igihe cyo kubikora babikora barangije gutsindagira ndetse batangiye no gukora imirimo ya rigore noneho bigahita bizamukiraho urwo rukuta rugafata rukabona aho rufata aho ngaho baba bakoze rigore ntibagire impungenge rero ibyo bintu bateganyijwe kandi bigomba gukorwa vuba kugira ngo hadashobora kuba impanuka twese turabizi n'abakora umuhanda bo babizi kuturusha kuko bafitemo uburambe n'ubumenyi ibyo rwose nahumuriza abaturage ko bizakorwa ntabwo bababwiye ibinyoma ahubwo ibyo ngibyo bizakorwa izo nkuta zizakorwa ahantu hose ubona hateye impungenge nta mpungenge bakagombye kugira kuko natwe turabizi kandi tuzi ko ibiza ni ikintu kitubabaza cyane nk'akarere uretse n'akarere n'igihugu cyose ntabwo rero ko twateza ibiza kandi dushishikariza buri muntu wese kubirwanya bivuze ngo turi kumwe n'abaturage n'abo bafite impungenge cyane banatubwira bishobora no guhirima wenda n'imvura itaragwa ariko ibyo bintu birateganyijwe mu nyubako z'iyo mihanda kandi nta mpamvu y'uko biteganywa hanyuma bikazakorwa twaragize ibyago ni ngombwa rero ko bikorwa ku gihe kare ariko bigakorwa neza ni kenshi abaturage bakunze kugaragaza ibibazo baterwa n'ibikorwa by'imihanda cyangwa se ibindi bikorwa remezo bamwe bavuga ko batahawe ingurane ku mitungo yabo yangijwe abandi bagaragaza ingaruka n'ibibazo batewe n'ibyo bikorwa remezo byagiye bibahutaza aha akaba ariho bahera bavuga ko inzego zibishinzwe zajya zibikorana ubushishozi kugira ngo hatagira umuturage wabangamirwa n'igikorwa remezo icyo ari cyo cyose Gasto Nirembere BTN TV
Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Asante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology, bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 40 92 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Karame mukaba mwiza. Aha. Wanzaniye ka kantu ninywera, nkumva ubuzima bwanjye bumeze fresh. Uruvange. Rumpe mugore nkunda, ntuzi ko ndusomaho najya mu kazi nkagatumika numva ntunganye. Ariko umugabo mwiza urakunda. Nawe wirazi Nyanza. Uruvange. Mwirirwa mutubaza utuvana itoto nitohagire, mutazi ko Life Holistic Limited yatuzaniye uruvange ngo ruvugurure ubuzima bwacu. Uruvange uwarunyoye ahorana umutuzo, umunezero agasusurutsa umuryango. Gana uruganda Life Holistic Limited ruherereye Gatsibo Rugarama, cyangwa uvunyishe kuri 0785 03 5 2, cyangwa 0 7 1 6 5 1 0. Niba wifuza kuduhagararira kandi duhamagara ubundi ingano yose wifuza tuyikugezeho aho uri hose mu gihugu. Life Holistic Limited. God is great. Ese waba urimo gushakisha akazi? Nawe waba wararambiwe ubushomeri? Ese uribaza aho wahera ushaka akazi? Dore igisubizo. Ni job invite. Jya kuri internet wandike www.jobinvite.com. Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje, maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi. Muri job invite duhuza abakoresha n'abakozi. Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba. Igihe cy'amahirwe yawe ni iki? Jya kuri www.jobinvite.com. Kubindi bisobanuro wahamagara 0 7 524 636 66, cyangwa 0 7 391 9068. Job Invite, inzira yizewe iganisha ku iterambere. Eka amakuru yacu tuyakomereze ku makuru ari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Turahera mu gihugu cy'Ubushinwa, aho hari intumwa z'umushami ry'umuryango w'imigezi yita ku buzima w'imesi
ziherereye muri iki gihugu rero aho ziri mu bushakashatsi ku nkomoko y'indwara ya coronavirus n'urugendo rwabanje kugorana kuko bitwaye umwaka kugira ngo igihugu cy'Ubushinwa cyemererwe imisi gutangira gukora ubushakashatsi kuri iyi ndwara imaze gupfukamisha isi kuri uyu wa gatatu urugendo rw'izi impuguke rukaba rwakomereje ku kigo Wuhan Institute of Virology ni ikigo kibamo laboratoire nyinshi aho perezida w'igihe wa Amerika Donald Trump yakunda kuvuga ko coronavirus ariho Bushinwa babarayikoriye aha bakaba bahamaze amasaha agera kuri ane gusa ngo bakaba nta kintu bigeze batangaza ku byo baba babonye aha hantu urugendo rwabo rukaba rugenda rukomeza no mu bindi bice bigiye bitandukanye kureba inkomoko y'ino ndwara coronavirus aho yaba yaraturutse Naho Jeff Bezos yatangaje ko agiye kuva ku mwanya umuyobozi mukuru wa sosiyete ikomeye ya Amazon yashinze mu myaka 2027 ishize mu gihembwe cya gatatu cy'uyu mwaka nibwo Bezos akomeje gusimbura na Elon Musk mu barusha abandi agatubutse ku isi nibwo ngo azava ku buyobozi bwa Amazon kuvuga ko guhera ku wa mbere nyakanga mu mwaka 2021 azaba atakira umuyobozi wayo mukuru aho azasimburwa na Andy Jassy usanzwe ari umuyobozi mukuru w'urubuga rwa internet rwa Amazon nava ku buyobozi bw'isosiyete Bezos itangaje ko azashyira imbaraga mu bindi akunda birimo no kwita ku muryango yashinze utanga ubufasha avuye ku buyobozi bw'iki kigo mu gihe ubukungu bwacyo bukomeje kuzamuka kuva ubwo isi yibasirwaga n'icyorezo cya COVID-19 nko guhera mu mwaka 2019 ibyo Amazon yacuruje byiyongereye ku kigero cya 38% bigatuma isosiyete igira inyungu ya miliyari 21 z'amadolari ya Amerika hafi ubwikube bwa kabiri bw'iyo yari yabonye mu mwaka wari wabanje Bezos avuye ku buyobozi bwa Amazon mu gihe hari imwe muri sosiyete zifite agaciro kanini ku isi kuko yibarirwa muri miliyari igihumbi na miliyoni 700 z'amadolari ya Amerika. Naho mu gihugu cy'Uburusiya nyuma yaho utavuga rumwe n'ubutegetsi Alexei Navalny akatiwe igifungo cy'imyaka 2 n'amezi 8 muri gereza umunsi wose abashinzwe umutekano biriwe bashyamina n'abaturage bashyikiye Navalny nimero ya mbere utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Vladimir Putin n'abantu bagera ku 1400 bakaba batawe muri yombi ubwo abaturage bigaragambyaga nyuma yo kumva imyanzuro y'urukiko ari amashusho yagaragaye polisi bari gukubita n'inkoni abigaragambyaga umwe mu bigaragambye ageze ati kuba ndi hano nuko nifuza ko Navalny arekurwa Ndetse ndi hano kubwo uburenganzira bw'umuturage wo mu Rusiya niba Navalny akatiwe uyu munsi bivuze ko nta mategeko aba muri iki gihugu cyacu Alexei Navalny yashinjwa kuba yararenze ku mabwiriza hawe nyuma yo kumuhamya ibyaha byo kunyereza umutungo mu mwaka 2014 agahabwa insimbura gifungo ndetse ngo yanashakishijwe kuva mu mpera z'umwaka ushize ibiwe habyita rero ibihimbano ahubwo ko ari impamvu za politiki akaba yarataye muri yombi ageze i Moscow mu kwezi gushize mu mpeshyi y'umwaka ushize nibwo yajyanywe ikitaraganya mu Budage aho yaragiye kuvurirwa uburozi bukomeye bwa Novichok ashinja leta kumuha bugamije kumwivugana polisi ubwo twagiye mu yindi nkuru polisi yo muri Myanmar yatanze ibirego byinshi rega Aung San Suu Kyi nyuma yuko ahiritswe ku butegetsi kuwa mbere inyandiko za polisi zerekana ko uyu mugore ngo agomba gukomeza gufungwa kugeza tariki 15 z'uku kwezi kwa kabiri ibirego aregwa harimo kurenga ku mategeko y'ibyinjira n'ibisohoka no gutunga ibikoresho bitemewe by'itumanaho Tereza waza kudufasha hindura ishusho ntabwo ari no shusho twavugagaho itiro tugaruka mu kanya aho wafungiye rero ngo ntiyaramenyekana gusevuga ko afungiye mu rugo rwe mu murwa mukuru na Pitom Mi Wimint usanzwe ari perezida nawe wavanyweho bikekwa ko nawe afungiye muri gereza nawe yashinjwe ibyaha birimo kurenga ku mategeko abuza guhura kw'abantu mu kurwanya COVID-19 yaba perezida Win Myint cyangwa se Aung San Suu Kyi ufatwa nk'umutegetsi mukuru w'igihugu nta n'umwe urumvikana kuva ku wa mbere mu gitondo cya kare ubwo baherekwaga ku butegetsi ku deta ya gisirikare iyobowe na Min Aung Hlaing yashyizeho abantu 11 bakuriye ubutegetsi buzamara cy'umwaka w'ibihe bidasanzwe mu gihugu abakuru b'igisirikare bavuze ko baheretse ubutegetsi kuko ngo amatora mu kwezi kwa 11 yabaye mu buriganya n'amatora ishyaka rya Suu Kyi ryari ryatsinze n'ubundi Naho icyogajuru cy'ikigo SpaceX cy'umuherwe Elon Musk kuri ubu bamaze kumukira wa mbere ku isi umutungo urenga miliyari 188 z'amadolari ya Amerika cyaturitse ubwo cyagezaga kongera kugwa ku isi kivuye mu kirere mu igerageza rikomeje gukorwa mu gutegura ibyogajuru bya SpaceX bizajyana abantu ku mubumbe wa Mars n'umukwezi mu myaka iri imbere Musk rero ashinga SpaceX mu mwaka 2012 yavuga ko ari ikigo kizafasha abantu gukora ingendo zo mu isanzure bakajya kuri Mars ndetse no ku kwezi kandi bakagaruka byoroshye bikazaba rero ingendo zihoraho ndetse bigateganya ko abantu bashobora kuzajya gutura kuri Mars ku buryo bizagera mu mpera z'iki kinyejana barenga miliyoni ngo baramaze kugerayo kugira ngo ibyo bigerweho rero SpaceX
yatangiye gukora umushinga witwa Starship ugizwe no kubaka icyogajuru cya rutura gifite ubushobozi bwo guhagurutsa mu isi ibintu bifite uburemere bwa toni 50 kizaba cyitwa Super Heavy. Uyu mushinga kandi uzubaka ikindi gikoresho cyihariye cyagiranwa nk'indege cyiswe Starship kizaba gifite ubushobozi bwo gutwara abantu 100 icyarimwe kikabajyana mu cyerekezo bagiyemo yaba mu kwezi cyangwa se muri Mars ndetse n'ahandi hatandukanye. Mu busanzwe Starship izaba ifite ubushobozi bwo kwijyana aho yoherejwe hose ariko ikazahagikenera kurenzwa mu ubutumburuke bw'isi n'icyogajuru cya Super Heavy kizajya kinjiza mu isanzure aho izakomereza urugendo noneho ari yonyine. Ahani naho dusoreje amakuru yacu yo kuri aya masaha ari kubabwira ko ku isaha ya 3 n'ubundi amakuru arahari ku buryo burambuye na Iradukunda Eliane mukomeze mugira ibihe byiza. Nitwa Karera Kayura na indi gufashwa na ntwate zo kubuhanga bw'ibyuma mukomeze munogerwe n'ibiganiro Bitin TV ikomeje kubategurira. Igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computer zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Sibi gusa kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza cyangwa duhamagare kuri 0785 611 495 cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation, we offer good service and sell best products. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 40 964 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Asante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga amabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni uruvange. Sheri, karame mugabo mwiza. Aha, wanzaniye ka kantu ninywera nkumva ubuzima bwanjye bumeze fresh. Uruvange rumpe mugore nkunda, ntuzi ko ndusomaho najya mu kazi nkagatumika numva ntunganye. Ariko umugabo mwiza urakunda. Nawe wirazi Nyanza. Uruvange. Mwirirwa mutubaza aho tuva n'itoto n'itohagire, mutazi ko Life Holistic Limited yatuzaniye uruvange ngo ruvugurure ubuzima bwacu.
Uruvange uwarunyoye ahorana umutuzo umunezero agasusurutsa umuryango. Gana uruganda Life Holistic Limited ruherereye Gatsibo Rugarama cyangwa uvunyishe kuri 0785 03 5 2 cyangwa 0772 71 5 1 0. Niba wifuza kuduhagararira kandi duhamagara ubundi ngano yose wifuza tuyikugezeho aho uri hose mu gihugu. Life Holistic Limited. God is great.